gachuma. Biko ai. Sava. Umeze fresh. Ndineza tu. Umeze bon. Bo. Aha. Eh. Hey. Aha. Amazina yanje nitwa Musabyimana Manuel Arias Gachuma. Eke Gachuma. Ariko mbere y'ibyo mvuga byose, manza kubahiriza indirimbo ya ekipe yanje. Aha. Leo ni wowe dukunda na yindi kipe yaza ku mutima Leo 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 horana imana ubutwari n'insinzi oh Leo Leo oh Leo ngamwumvise muzega cyuma umufana wa Rayon Sports wa undi wa nyawe from the beginning uyu munsi ni classico uyiteguye gute umva nkubwiza kuri iyi match yararangiye yararangiye ni bya bibiri none se wagize ndirwa nkubeshya none se mukuba mu gihundo umujyi wa rutuje ka kantu kabareye uko gukanga nta kari karimo ngo bise naho bare bafite ubwoba ubwiza kuri aha tuye ibikona niho hari hakonje ariko hatuye bareye hose hari hashyushye Inyamirambo kandi nabonye nta kantu ka Namaze ko haba baryo guhakaba nibikona abareyo tuba mu mujyi hagati tukaba ku gisozi tukaba nyabugogo tukaba remera na za kimirongo na za kanombe gacuma ubundi hashize imyaka ngira ngo nkine itanu mudatsinda apeli kuva umuntu witwa Adiri ngo yaza muri apeli ni muri ayitsinda ibi bintu urabona biza kubasiga amahoro uyu munsi ariko reka nkwibariza ijambo urafata imyaka ibiri ya covid ukayivanga n'indi yikuremo ubusa ubu ngubu ko turi ku mwanya wa nidutsinda imace ko turasubira ku mwanya wa mbere ubwo covid yabaye bahita baterura igikombe bakakiduha ariko hari yo aperi bakiye uzi ko ariko byagenze covid ari cyumva ko aperi bayije aseriyo ni bayije ko ari muteteri ariko igihe cyabo kiri kurangira Olivier yaraje urumva ubu ngubu rero gahunda dufite niyo gukubita igikona tukagipfura uwadira avuga nta nuhari uza amafaranga aperi murimo miliyoni igihumbi gusa se ahubwo ni miliyari na miliyoni magana abiri ahubwo se barazikura adira ari kubasaba imbabazi ababwira ati basireka mbababarire kubera ko twabanye neza ariko mufite umugome bita ito urumva ari we wazanye ibi byose ati ndabababare nimuzane miliyoni magana ane mirongo itandatu bafite ikibazo mu mutwe cyo kwishyura itongo barakina umupira reka wirebere aha ngaha amanota atatu ni ayacu muze gacuma perezida wa Rayon Sports amaze iminsi avuga ati igikombe cy'uyu mwaka turagitwara byanze bikunze ibyo bintu nawe urabireba ukabibona njyewe ndabyemera cyane kandi nanamushyigikiye imvugo niyo ngiro wumvishe ko namuzehe yavuze ngo banyenyanza namwe ba Rayon Sports muraho ntabwo yigeze avuga ibikoni uko ni ijambo rigayitse urabona ko nikiruru nikirere ari ubururu n'umwiru gahunda ni ugushwanyaguza rero urumva kuko ab'imitima reka nkushyira akarema ab'imitima yinangiye barimbukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo imana yishimiraga nyemerera reyo ngendane nawe mu bikona nta kiza kihaba ibitego bibiri by'uyu munsi byo bamaze kubyemeza abari bubitsinda ni bande araboneka ni ikinyongezo na narahari umukinnyi wari we wese muri Rayon Sports yatsinda igitego urumva n'umudefanseri ujya ubona ko asigaye ajya gutsinda ubwo rero ntabwo badufite bw'iyi make ahubwo kwajya kubona ibikona byasaze hari ibyo uri kubona ijambo rimwe ku bafana ba Paris ijambo ubutumwa ngiye kuba bamenye ko bambuwe agaciro n'ubuyobozi bwabo na ekipe yabo itakiri iyabo n'indeberezi bashaka nibaza tubabyara ubutwabyaye batatu mu gakinjiro bafanaga aperi umwe yabaga muri onorayini undi ari mu ntare undi we nta yindi fani karabu yagiraga urumva abo bose twamaze kubabyara ubwo rero urumva ko gahunda ni ugushwanyaguza n'abari kure bose Rayon Sports izabazana umusaza njye nitwa Traore rero bakwita njye banyita shwanyaguza international shwanyaguza international ugiye gushwanyaguza igiki ewana ngiye gushwanyaguza igikona n'amababa ndayapfura yose asigare muri stade ibitego ni bingahe ibitego ni bibiri kimwe ariko abafana ba Peru baravuga bati imyaka ibaye itanu Rayon Sports idakoramo urabizi neza nawe nk'umuntu ubizi urazi neza yuko amase ya kera atagihoma inkoko ni ukuvuga ngo ibyabaye kera ntabwo bicyongeye kuba ubu ngubu
aho turi ubu ngubu ntago ariho twari turi 2017 n'umunani ubu tuvugana natwe twamaze kumenya icyo tugomba gukora cyari cyo nkabareyo ndakubwiye ngo nawe uraza kubireba hano muri stade turashaka kugira ngo twihanize igikonure uhereye uno munsi ku buryo natwe twongera tugaha agaciro izina Rayon Sports umukinnyi wa Rayon Sports wumva uri butsinde nibura igitego cyangwa 2 ninde umva n'ukuri reka manze nkubwire dufite abakinnyi benshi buri mukinnyi wa Rayon Sports wari wese yagutsinda dufite abakinnyi benshi dufite baonana dufite bakamara dufite bataraure dufite abakinnyi benshi bashobora gutsinda dufite mwana haji uzi gukora igitego akakikorera ubwe agatanga pasi igitego kikavuka ngira ngo ni ibintu namwe mwirebera hariye bravo nko bigaragara bitewe n'imyambarire yanyu murasa nkaho muri abafana ba PRF se byumvira byanyu meze gute mbere yuko match ba match bitoroshye derby hagati ya Rayon Sports ndetse na PRF iyo match kuri twebwe twarayimenyereye cyane cyane yadushimisha iyo umwaka wa champion ugiye gutangira w'imikino cyane cyane tuba twiteguye ko amanota 3 azadushimisha arayariyo turayiteguye nibisanzwe amanota 3 yariyo tuba tuyiteguye twitegura 3 gusa twitegura 6 muri sezo uyu munsi ntabwo mufite bitewe nuko ekipe yanyu nta mutoza mukuri ifite muri gukina nyine abakinnyi banyu bari gutozwa n'umutoza wungirije nabwo bamufite yuko Rayon Sports iri buze gufatira nico cyuho ndetse ko APR amazi iminsi itakaza twebwe na nabwo badufite kuko ari umutoza mukuru nkuko bivuga nuhari numutoza mukuru kandi arashoboye kandi uko tubona gutya tuje twizeye insinzi ukubona ibyishimo dufite insinzi yo yarangiye turi mu kwezi kwa 12 niki mwabwira abafana ba Rayon Sports badaheruka gutsinda APRFC ku buryo uyu munsi muramutse mubasubiriye ntatinya kuvuga ko mwaba mubagize abagore banyu nkuko mukunda kubivuga barashaka ihame ihame n'uyu munsi rero mu kwezi kwa 12 tugiye kongera tubibutsa igitego cya Rushesha Ngoga Michel murakoze cyane 12 eh sawa murakoze reyo sawa pomeza sawa sawa ndabona uri uyu munsi noneho uyu munsi n'urucabana n'urucabana ufite icyizere cyo gutsinda APRFC maze igihe igutsinda kuva 2019 udereka kwitsinda ikagubwire muvandimwe ntabwo mfite icyizere ahubwo mfite icyizere cyane ibyo kuvuga ngo imaze igihe insinda nakubwiye ngo tumaze iminsi tuvuye muri covid yaraje wabonye amakipe yose ukuntu byagiye bigenda ubu rero tuvugana uyu munsi icyo gihe cyo gukora ku myaka 3 ishize hari ibintu nari ndi gutegura uyu munsi icyo gihe cyo kwamplika sisiteme y'imyaka 3 ishize uyu munsi nkabona yuko ari wo munsi wo gutsinda ikipe ya APR urabona uyu munsi ekipe yawe y'amahirwe yo gutsinda APR nizere ko nawe urumuri ariko ko n'umuri ndabona ino sibo n'ubundi ari ubururu n'umweru imana ibahe umugisha ubushize narababwiye ngo dukeneye guca agasuzuguro wakira indinyo uyu munsi ntago ari nijoro ngo barazimye amatara dukeneye guca agasuzuguro urumva ntago twari dukeneye agasuzuguro k'ibikona uyu munsi nibashaka kutwiba turabakubita niko bimeze niyo ngeri ikagusubira ikagutsinda nk'uko imaze igihe gutsinda ibyo ngibyo nawe wivuga nk'umuntu ukunda igikona ngewe ibyo nkubwira uyu munsi ni uguca agasuzuguro tumaze imyaka 3 yitunganya ubundi ugasangira dutsinze ibya covid ntabwo tukiri muri covid kandi uyu munsi niyo finale ntabwo dukeneye agasuzuguro k'ibikona n'ubundi byahengereye turi muri za covid ubukungu bw'abanyarwanda bakunda Rayon Sports bwarahungabanye bagira ngo twe uyu munsi ni uguca agasuzuguro k'ibikona wakira indinyo mahirwe masa meze neza ibirori bimeze nk'uko twatoye Paul Kagame witeguye gute gutsinda APR FC kuri uyu munsi uya si ugutsinda APR tujye guca agasuzuguro uko watoye Kagame uko wazaga ahangaha niko wabibonye nawe ubwo nibwo wabonye ibirori bya mbere siyo muvandimwe nkawe se urambwira washavuye gute se wishimye gute se wabonye abafana kanyarwanda kanyarwanda se yakuzaniye mu ndege kanyarwanda yakugera mu ndege twaguze igikona ibyo kigize ngo kimaze iminsi kidukubita uyu munsi birarangira uyu munsi birarangira njye naje nabyemeje vuga amazina yawe nitwa Obedi ndi umuhungu wa Rwarutabura unifure yanjye ni ifura ye twaje twaguze igikona ubaze mama Gomez ubaze avarimo akabi karimenye ikimenyimenye uno munsi babyamwambye umurusi
nako turatsinda igikora kabisa banyitaga pakiga bana turutse birasa zuba kabandi umuhuriga afande wacu rwa butubara turi kumwe ako dufite ikizere ko turutsira uyu munsi turatsinda kabisa sawa sawa murakoze cyane amazina yange ni rucaka kugikundira shwanyaguza uyu munsi igikora tugomba kugishirira mu mufuka w'ideye tukawufunga neza uko kundi ujibona abapakiramo ibirayi naho turabapakiramo ibitego ntabwo badufite barabizi mu kibuga umva muri sport mu Rwanda ni ya mbere igakurikirwa incurenye barabizi baravuze ngo bazagira ngo ngaharenze ngo twageze aho bamaze kugera diri yabagejeje twarahabonye Turishimye cyane uyu munsi twongeye kuza mu birori ibirori byo gusigaza minota rimwe Umva mufite icyizere cyo gutsinda Rayon Sports Ni nk'ibisanzwe nta ntari ry'ibyatsi intari ho ry'inyama inyama zishize irindira inyama mpaka inyama zacu ngizi uyu munsi nama nota 3 nta bintu byo Umva mufite icyizere cyo gutsinda kandi mudafite umutoza mukuru Icyizere turagihorana kuko na Ben Musafite isanse aya kafu Kochi na chizere dufite umutoza mukuru n'imbaragiye hagasigara umutoya ubwo nyine umwana yarakuze nyine ubwo umwana yarakuze nuri yarashoboye kandi amanote baturusha nuri yarashoboye ngende byizera neza ko nawe azabidukorera sha nakibora Ben Musa n'umujya muvandimwe nanjye banyita bucura w'inare shwanyaguza bucura muvandimwe turayica ibitego bitatu muvandimwe shwanyaguza ndakubwira ngo iriya turayikubita bitatu bibiri nibyo ngibyo twabisinye twebwe dushaka tv yacu yihariye imana twe turagushaka nkanjye banyita gahembe guturuka muri ono line twebwe imana yatugereje angahe Rayon Sports nimba iturusha amanota ane twebwe nk'igikona twakuyemo amanota 15 twitwaye igikombe none rero ubu ngubu abareyo njyewe nabonye ari abageni bacu uyu munsi twebwe tugomba kubakorera kandi si ubwa mbere twebwe aya marota tuzayakuramo twebwe kandi n'abahungu banjye bose urabona barahari mbifurije amahirwe masa tumeze neza byishimo ni byose macu ijya gutangira twabikubwiye mu bihe bya nyuma by'umwaka usoza ibyishimo kuri aperi reyo igomba kurira baza nabo babizi ni iki mwabwira abafana ba reyo abafana ba reyo nk'abasiporutifu ni ukwihangana bagategura muri returu wenda bizaba byagenze neza ariko ubu ngubu turabafite kugeza umwaka urangiye na returu are byose ni iki kintu mufite mwabwira abayobozi ba PRFC abayobozi ba peri gahunda yacu ku bakinnyi bacu turayishima icya mbere na mbere ni ugukomeza tukubaka ekipe yacu kandi twebwe nk'abafana tuyiri inyuma nta gucika intege kandi igikombe turi nacyo ni iki muvuga kuri amakuru yavugwaga yuko intare za PRFC zacitse oya intare nagiye na kimwe twigeze tuva inyuma ya ekipe abo ngabo babivuga nyine
baba ari bamwe bashakisha ariko twebwe turi nyuma ya equipe mpaka kugeza dutera igikombe cyane ubu ndiyumva nk'umuntu wishimye no heri nziza rwose ku bafana bose ba APRFC umwaka mushya muhire ubu barawumpaye ariko nanone kuri ndi ruhande nta muremere kuri inyama muri iminsi mikuru kobera ko baratsinzwe umwaka urangiye batsinzwe nta muremere kunywa inyama kurya inyama kunywa inzoga cyangwa ikindi cyo kwishimisha cyo cyose ubeze ta Rayon Sports iranze ibaye umugore pe ibaye umugore wa APRFC kabisa imyaka iba isezo zibaye zingahe zose dukubita gasenyi turambika hazi ikintu nabwira rero abafana ba Rayon Sports twaje bafite ubwoba ubu harabona size mu rugo mu murenge warunda muri Kamonyi harabona size mu rugo bagize ubwoba bavuze ngo ntibajya kongera kureba ngo ikipe ya APR ngo yabahinduye umugore araba rero twivuganira rwose none ndabibonye koko turanze tubagize abagore pe sinzi ko bazongera kutuva imbere ikintu nabwira rero abafana abayobozi ba APRFC nge ndumva batwubakira ikipe ikomeye bakaduhigira abakinyi bo hanze bakaza tugajya dutsindagira ubu bukipe turabutsindagira rwose imyaka yose tugomba ku igikombe kigomba kujya mu kabati kigasanga utundi ndaho isimbi wanje meze neza cyane ndanezere mbonye no heri ryoshye gutsinda Rayon Sports kuri bivuze iki gutsinda Rayon Sports kuri njye ni ntsinzi y'abafana ba APR ndetse n'umuryango wa APR icyo wabwira abafana ba APR hafite bari bamaze iminsi bataza kuri stade kubera ko ngo ekipi itari kwitwara neza ndetse n'abayobozi ba APR hafite bana yanjye iyi ntsinzi ndayiba tuye abantu bafana APR bose n'umuryango wa APR uko krize twari turimo tuyivuyemo ubu tugiye gukurikizaho gutsinda abanyarwanda barashoboye niyo bazana abanyamahanga bameze bate twebwe duhagaze imbere ya Rayon Sports tuba dufite intsinzi kandi twebwe ni ishyaka n'urukundo turatsinda buri gihe twese ni meze neza cyane ndumva nishimye umunezero ni wose noheri bayimpaye neza gusiro nabwira abareyo ndababwiye ngo embege ririmwe birakongora bishatse kuvuga ngo ifirimbi iri mu mazi ntivuga nibamenye ko bakiritse nibamenye ko bakiritse embege ririmwe birakongora ifirimbi iri mu mazi ntivuga esimi njye ukora yivuze kare kuri televiziyo n'ubu ngumbisubiyemo Rayon Sports ntago izijya idutsinda ubu turakonfirimye burundu ashimwe ku munyamakuru umwe mu Rwanda ukomeye ndagira ngo mbwire abanyamakuru ndabagutumaho ngo abantu bavuga ngo intare zaragiye cyereka nimba ashaka intare zo mu ishyamba ariko intare zirahari naho zagiye turahari.